Hallelujah. Yes, ashimwe cyane. Turashimira Imana kubwo uyu munsi, turashimira Imana kubwo uyu mwanya mwiza kubwo aya masengesho tugezemo. Ni igihe cy'agaciro, ndagira ngo nkwakire buri wese, nakire buri wese uduteze amatwi, udukurikiye haba kuri dukurikiye online. Tuzi yuko abantu benshi badukurikiye online, waba uri kuri Omega, waba uri wahandi, waba uri mu Rwanda, waba uri hanze, ndagira ngo nkwakire kuri uyu munsi w'amasengesho. Kuri uyu munsi tugezemo ni umunsi wa 15, nanone ni umunsi mwiza cyane. Tugeze ku munsi wa 15, ndagira ngo nkwakire uyu munsi ijambo uza gukurikira, ijambo uza kumva rize gukubera iry'agaciro. Tiri gucike uze kuri maximiza, uze kuryinjiramo, nturangare. Ibyiringo byose ukurikire kugira ngo uyu munsi ubohoke. Uyu munsi wa 15 aho tugeze, ndibaza hari ibintu byinshi ugenda ubohokamo cyangwa Imana igenda iguhishurira ugomba kubohokamo. N'uyu munsi rero operasiyo irakomeje, kandi ni operasiyo ikorwa n'imbaraga z'Imana, ni operasiyo ikorwa ku bushobozi bw'Imana, ntabwo ari wowe ubishoboza. Nkuko dukomeza kwiga, tugomeza kubona uburyo Imana ari idukiza muri byose. Reka rero dusenge kugira ngo dutangire gahunda uyu munsi, dusengere gahunda yose kuva dutangira kugeza dusoza. Mana nziza, Mana ikomeye, ushimwe cyane. Turagushima kubwo uyu munsi, turagushima ko wongeye kuduha amahirwe kugira ngo tubashe gukurikira ijambo ryawe, ijambo ryawe ry'agaciro, ijambo ryawe ritubohora. Niyo mpamvu Mana turi muri gahunda ya buhoka, ni ukugira ngo tubohoke, ariko tubohokere mu ijambo ryawe, kuko Mana tuzi yuko ubasha gukorera mu ijambo ryawe, ubasha gukorera mu bushobozi bwawe Data buciye mu ijambo ryawe. Data rero tukweretse muri aka kanya kose, utuyobore, uyobore Data abatuyobora mu guhimbaza, ndetse Mana n'uwo wahaye ijambo, iri ijambo ry'uyu munsi kugira ngo rituyoboremo Data, kugira ngo bose ubashoboze, twese Mana udushoboze, nanjye ugiye kumodera, ugiye kuyobora iyi gahunda Data, imbaraga zawe zinyuzureho, imbaraga zawe Data ziwe kuri njyewe, sinkoreshwe n'imbaraga zanjye ahubwo nkoreshwe imbaraga zawe gusa Data. Shimwe cyane, turakwakiriye, tuguhaye ikaze Data muri umwanya kugira ngo utuyobore muri byose. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Karibu bashite. Ni mukuru, Mungu wetu ni mukuru, ni mukuru, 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 ni mukuru, fadhili zake ni kubwa, ni mukuru, ni mukuru, Mungu wetu ni mukuru. Maji ya bahari ya Shamu, akasema sitaacha mwenye kuniamini. Alikausha, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sitaacha mwenye kuniamini. Alikausha, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sitaacha mwenye kuniamini. Mwarikome sinzi kurugamba, sinakeye ofa. Mwari, mwari kome, sinzi kurugamba, sinakeye ofa. Mwari, mwari kome, sinzi kurugamba.
Haleluya, haleluya, mani komeye. Ijambo ry'Imana muri iki gitabo twasomye. Igitabo twasomye mu bice 14 haravuga ngo Abisirayeli bavuye muri Egiputa. Bavuye muri Egiputa ngo bateze amaboko. Ngo bavuye muri Egiputa bayobowe n'ukuboko gukomeye kw'Imana, yisonye mu zindi ndimi. Ngo bayobowe n'Uhoraho. Indimi iratubwira ngo mugotu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Imana yacu irakomeye. Imana yacu irahambaye. Imana yabakuye muri Egiputa ni Imana ikomeye. Ni Imana ifite uko amaboko. Ni Imana ifite ubushobozi. Ngo Mungu wetu ni mkuu. Haleluya. Turakomeza kwibuka yuko Imana yacu ishoboye byose. Imana irashoboye. Imana ifite ububasha. Hari ibintu byinshi yagukuramo. Hari aho hantu hose, aho hantu maze imyaka uboheye, Imana ibasha kuhagukura. Imana ibasha kukubohora uyu munsi. Ku munsi wa cumi na kane hari ibyo twize mbere yuko tugera ku munsi wa 15 uyu munsi. Twize yuko mu gitabo cyo kuva nyine twabonye ijambo rikomeye cyane. Umwigisha wacu yatwigishije neza, ndashima Imana kubwo ijambo twize ejo. Igice cya 14 ntababeshye muri njyewe nicyo gice cya mbere nkunda mu gitabo cyo kuva. Ndagira ngo niba cyaragucitse wongere ugisubiremo kandi wongere ukurikire inyigisho y'ejo. Bishoboka yuko ushobora kugeza uyu munsi byagucitse, ariko ntiwemere gucikanwa. Oya, ntiwemere gutsindwa. Ntiwemere kuvuga ngo indi minsi yaracitse n'indi minsi ugende wisa nkaho wiskipinga uyicaho. Oya, ntabwo ari byiza. Wiholasha, wongere usubire mu kiriya gice. Njyewe ku giti cyanjye ni igice cyamfashije cyane. Ni Imana yanganirijemo ikanankiza ububata narindimo. Ku munsi w'ejo twabonye rero uburyo Imana ibasha kugutabara. Imana ibasha kukwereka yuko ibintu biri imbere ugomba kubirekera, ukayirekera Imana kuko ibasha kugukiza. Twabonye uburyo Abisirayeli bamaze kugera hafi y'inyanja bagize ubwoba. Bagize ubwoba ndetse bageze igihe bataka kubera ubwoba bahagaritse umutima. Ariko Mose nawe kubera ubwoba bagize bigaragara ko nabo bamwanduje. Nubwo yabahumurije akababwira ngo muhumure muraza kubona gutabarwa kuwiteka, ariko agenda ku ruhande ajya gutakira Imana. Twabonye ko mu buryo yatatse, nubwo yatatse bigaragara ko yatangiye kugira impungenge, ariko Imana yaravuze ati niki gitumye ntakira. Ati genda ubabwire bakomeze bagende. Haleluya. Nawe ndagira ngo nkubwire uyu munsi, niba wagize ubwoba, niba hari ikintu ndabahanda wabaye bloke, Imana irakubwiye komeza ugende gusa. Reka dusenge muri iryo jambo kugira ngo Imana ushire amanga. Imana iguhe gushira amanga we kugira ubwoba. Nubwo abandi, nubwo hari bagenzi bawe ubona bagize ubwoba bahahamutse, we gutaka utaka gusa nk'umuntu ufite ubwoba. Oya, we wumvira ijambo ry'Uwiteka ukomeze ugende gusa. Icyo kintu cyose watangije, iyo gahunda watangije, hari ahantu Satani abasha kugutera ubwoba. Ariko nuzirikana yuko uri kumwe n'Imana, Imana ikurangaje imbere, uri kumwe na marayika w'Uwiteka, wizeye Kristo ariwe mbaraga z'Imana,
Imana irabashaka kuyobora. Reka dusenge, senga dufatanye muri isengesho kugira ngo Imana ikumare ubwoba kugira ngo ubashe gutera intambwe wigira imbere. Mana ziza, Mana ikomeye, turagushima kubw'uyu munsi, turagushima data kubw'ijambo ryawe uzana data, ijambo ryawe utwoherereza kugira ngo ribashe kudukiza. Ijambo data utwoherereza ntago ribipfa gusa. Ijambo utwoherereza data ribasha kudukiza, ribasha kutubohora. Ndakwereka kuri uyu munsi data tugezemo, data ijambo twize ejo kandi tugomba kugenda tugomba kwizeramo data. Ndakwereka buri wese wumvise ijambo akaryizera, akizera yuko Mana ubasha kurikoreramo, akizera yuko Mana ubasha kurimukirizamo. Ndagira ngo Mana ugire icyo umukorera muri uyu munsi, ugire icyo umukorera data, ugire ikintu uhindura. Ndakwereka abahungu, abakobwa data, oh data, bafite impungenge bakomeza kureba bakabona imbere yabo bisa nkaho birangiye data. Abo bose data ndagira ngo wongere ubibutse iri jambo, wongere bazirikanire ijambo, bongere bamenye yuko Mana imbere arahawe data. Ngo ibyahishwe Imana, nubwo ibyahishwe data ari ibyacu, ariko hari ibyo tutabasha kureba data. Ariko iyo tubashije kugira amaso yo kwizera, tumenya yuko Mana ibiri imbere byose, ibiri imbere byose data biri asuhe, ibiri imbere byose Mana ubasha kubidukorera, ubasha kudukirizamo. Ndakwereka buri wese rero wahagaritse umutima, ndakwereka buri wese waragize ubwoba avuga ati bisa nkaho bindangiranye, nubwo umaze gukora urugendo kugeza ahangaha, ariko aho bigeze ndabona birangiye. Uwo muntu data wongere umuhumurize, yongere azirikane iri jambo, yongere amenye yuko data imbaraga zawe arizo zimutwaye, imbaraga zawe arizo zimuyobora. Nkuko data, oh data, Abisirayeli bahagurutse muri Egiputa ngo bahavangwe n'ukuboko gukomeye, nabo bantu bose bahagaritse imitima bamenye yuko naho bageze no kuba barakwiringiye no kuba Imana warabakijije barabonye agakiza kawe ari ukuboko kw'Imana gukomeye kwabakijije. Data wongere iri jambo ryawe ryongere ribakoreremo, iri jambo ryawe data ryongere ribahumurize, iri jambo ryawe data ryongere ribabohore data. Umuntu wumvise iri jambo, umuntu data wumvise iri jambo, umuntu wese warikurikiye ntakomeze kugendera mu kuboha, ntakomeze kugendera mu mbago, mu ngoyi za Satani. Oya, abohoke mu izina rya Yesu. Buri wese data wumvise iri jambo, abohoke mu izina rya Yesu. Data ndamusabiye kubohoka. Ushimwe data kubw'urukundo rwawe, ushimwe data kubw'ijambo ryawe. Ndetse Mana tukweretse n'uyu mwanya mwiza, tugeze mu wundi mwanya mwiza data, tujye kumva iri jambo ry'uyu munsi, tujye kumva data igice cya 15 twigiramo. Ndagusabye Imana kugira ngo uyobore umwigisha wacu, umwigisha wacu uyu munsi data, umuhe ubushobozi bwo gutanga ijambo ryawe nkuko warimuhaye. Natwe Imana twumva, uduhe Imana kuryumva nkuko Imana ushaka yuko turyumva, nkuko ushaka Imana turisobanukirwa. Data rero ubane natwe, ubane na buri wese uri online, araba ari mu Rwanda, araba ari kure, araba muri Omega, araba atari bo muri Omega, abo bose Imana ijambo ryawe data ribabohore mu izina rya Yesu. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Amen. Imana yacu ishimwe cyane, ndabashuhuje mwongeye kwirirwa. Ndizera ko muguwe neza, ndizera ko muri amahoro aho muri. Dushimiye Imana, Gadi arakoze kutuyobora mu isengesho. Nibyo koko kandi ufite ubwoba nabukire, ufite ubwoba nabukire mu izina rya Yesu Kristo. Amenye neza ngo hari igisubizo byanze bikunze muri Yesu. Rero uyu munsi inshuti z'umusaraba, tugeze nyine ku munsi wa 15 nkuko tumaze kubyiga. Ku munsi wa 15 ni umunsi ibintu bihindutse. Mbere yuko nsoma ndagira ngo nkubwire ngo ibintu birahindutse. Bihindutse biti, bihindutse gutya. Urugendo rugiye gukurikira, uze kubyandika. Urugendo rwose rugiye gukurikira no kwizera. Imana igiye kwigisha Isirayeli kwizera. Imana igiye kukwigisha kwizera. Inyigisho irimo ni ukuvuga ngo izera ubitewe n'ibyo wambonyeho. Izere ubitewe n'ibyo nagukoreye. Izere kuko igikomeye narakigukoreye. Egiputa isobanura igihe twabaga mu isi y'ibyaha. Egiputa isobanura ububata. Egiputa isobanura gutsikamirwa, ubu batatwahozemo no gutsikamirwa tugenda duhura nabwo. Muri Egiputa twasohotsemo kubw'imbaraga zikomeye. Mu yandi magambo, amaraso y'umwana w'intama w'Imana yaradukijije.
amaraso ya Yesu yaradukijije natwe twarambutse twaratambutse isashimwe cyane imana ihabwe icyubahiro twarambutse twarambutse inyanja itukura imana ihabwe icyubahiro ikintu gikomeye kubona hari ikimenyetso cyerekana ko twanavuyeyo ku mana ni ikintu gikomeye yagukoreye ijambo ry'imana rikavuga ngubwo yaduhaye itatwimye umwana wayo izaburite kumuduhana n'ibindi byose ku mana icyo kintu yagukoreye cyo kuva muri Egiputa kukubabarira ububata bw'ibyaha kamere y'icyaha kuko burya niyo twababariwe kamere y'icyaha urubori rw'icyaha uyu munsi tukaba dufite ubushobozi bwo gutsinda icyaha imana mu ijuru iravuga ngo icyo ngicyo nicyo cyari gikomeye ibindi byose yamaraso n'ubundi agenda tweza aduhuza na data kandi tugendera muri repos de Dieu cyangwa ikiruhuko cy'Imana rero mwene data tugendane urugendo rugiye gukurikira igishushanyo tureba mu bayisiraheli igishushanyo tureba umushumba Mose ayoboye Isiraheli kitwereka twebwe urugendo rw'agakiza turi muri yisi muri uru rugendo usabwa kwizera ushingiye kuki ku bintu bikomeye Imana yagukoreye yo kukuvana muri Egiputa dukurikire tubigendane mu kwizera ndashima Imana data wa twese ndayishima n'umutima wanjye wose nkunda ubuyobozi bwayo kuko nibanza kutwigisha kwizera uyu munsi tukaba tugiye kwiga impamvu ki tugomba kwizera urugendo rugiye kuza n'urutwereka kuva na kera Imana yasabaga abantu ngo rimunyizere nimunyizere hahirwa uwizera atarabona Yesu ahabwa icyubahiro chapitre ya 15 iravuga ngo guhimbaza Imana kubwa imirimo yakoze indirimbo ya Mose Mose araririmbye hagarara mwene data nusoma ijambo ry'Imana nubwo uri mu masengesho nubwo ufite ibintu ubwira Imana umbabarire ujye ubanza wibaze uti indirimbo ya Mose indirimbo ya Hana indirimbo ya Miriam indirimbo yandi abantu benshi bararirimbye nyuma y'ubutsinzi cantique bagahabwa ibisingizo bagahabwa gushima Maria nyina wa Yesu yarayihawe Mose yarayihawe Dawidi yigeze kuyihabwa abayisiraheli bose hamwe n'umwami bigeze kuyihaba iyo ndirimbo iyo cantique guhimbaza Imana umutima wazamuye indirimbo umutima wabonye ibisingizo umutima wabonye ibyo ushima Imana bitekereza bikandikwa muri Bibiliya ngo wowe nanjye tubimenye ngo bibaho ku mutima w'umuntu wakwishima umwuka akabyara amagambo umwuka akabyara ishimwe noneho babitwandikira bikaba bivuga ngo bana banjye ku isi mubimenye narabikunze ndabyishimira niyo mpamvu nabyandikishije ngo mumenye ngo nkunda umutima unshima haleluya Yesu akugire neza nshuti yanjye nkunda umutima unshima nkunda umutima unshima akakanwa kagatobora kakabivuga nkunda umuntu uturagara akishima kunyereka ngo namukoreye byiza Mose rero iyo ndirimbo yarazamutse muri we Imana ihabwe icyubahiro reka dusome 15 turasoma imirongo mike mu gipande cya mbere rimwe kugera kuri 3:11 kugera kuri 13 reka nsome mu izina rya Yesu maze Mose n'abayisiraheli baririmbira Uwiteka iyi ndirimbo bati ndaririmbira Uwiteka kuko yanesheje bitangaje ifarashi n'uwihetse yabiroshye mu nyanja Uwiteka n'imbaraga zanjye n'indirimbo yanjye ampindukiye agakiza ampindukiye umutabazi uwo niwe mana yanjye nanjye ndayihimbaza niyo mana ya data nanjye ndayishyira hejuru Uwiteka Uwiteka ni intwari mu ntambara Uwiteka ni ryo zina rye iteka ryose hanyuma twambuke turebe na 11 ni henshi ariko reka turebe kuri 11 Uwiteka mu byitwa imana hari hwanye nawe haleluya ararebya sanga hari ibintu byinshi byita imana ariko ntayihwanye nayo ni iyihe koko ihwanye nawe kwera kwawe niko kuguhesha icyubahiro gutungana kwawe ishimwe ryawe rituma abantu bagutinya kuko ukora ibitangaza
warambuye ukuboko kw'iburyo isi irabamira. Kubw'imbabazi zawe wagiye imbere y'abantu wacunguye, wabayoboje imbaraga zawe inzira ijya mu buturo bwawe bwera. Yesu ashimwe. Mwami Imana, Mana yacu, ise w'umwami wanjye Yesu Kristo, ukaba papa wacu abakwizeye, ndagushima cyane kubwira ijambo, ndagushima ibintu wiyemeje kutwigisha muri iki gihe. Turi imbere yawe tugusenga, turi imbere yawe tugutega amatwi, turi imbere yawe udukiza uko twabaye, turi imbere yawe utubohora ibyaduhambiriye, turi imbere yawe twishimiye kuza ku birenge byawe ngo twige. Uriho uratwigisha uyu munsi, wambwiye ngo ubabwire ngo dutangire urugendo rwo kwizera. Ibyo bagiye kubona byose bazasobanukirwa kwizera bivuga iki. Data wera, ndagusaba ngo ushoboza buri muntu wese, hamwe n'ibyo asengera, hamwe n'ibyo aririra, umuhe no kwiga, umuhe no gusobanukirwa, umuhe no kumenya urugendo rwo kwizera uko rukora, amahame yo kwizera uko akora, n'ukuntu nawe wubahiriza kwizera kuwawe. Uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe cyane. Rero tumaze kubona ishimwe mu ndirimbo za Mose. Bene data, dushima byinshi, twishimira byinshi. Hano si ugushima, gushima duherutse kubyibuka, gusubira inyuma tugashima abantu, tugashima, tugashima. Ariko hano ni uguhimbaza, ni ukuririmba. Bitari iby'ijwi, kuko hari abatagira ijwi nkanjye, hari benshi batagira ijwi tugendera kurya abandi. Ariko umutima uhimbaza, umutima unyuzwe, umutima unezerewe. Bene data, tujya twibuka ibintu byinshi, tugaselebra za aniversari. Aniversari, ibihe by'amavuko tukabiselebra. Bene data, buri wese uko yishoboye, buri wese uko afite, inshuti zikaza zikakora bya bintu byose muzi babakorera. Iyo mwagize mwibuka umunsi w'amavuko, mujya muselebra igihe mwashakanye, kubashatse, mujya muselebra ibintu byinshi mu teams atandukanye cyangwa mu makipe atandukanye, imirimo y'Imana igihe yatangiriye. Tujya twibuka, tugaselebra, tujya twibuka ibintu, tugahimbaza Imana, tukishimira Imana ibintu yagiye dukorera uko umwaka uje, tukabyibuka cyangwa mu bihe runaka tugabyibuka. Reka nkubwire, ni byiza guselebra ibintu bigenda neza, ni byiza guhimbaza Imana kuko ibintu biriho bigenda neza, ni byiza guturagaruka ririmba kuko ibintu biri bon, ibintu byagenze neza. Bene data, ni byiza, ariko ntibyoroshye guhimbaza Imana ibintu bisa nabi. Ntabwo byoroshye guhimbaza Imana hari ibintu bitameze neza, kuko nuwakubaza wavuga uti harya ndaselebra iki, harya ndashima iki, harya mu butayu umuntu arashima, mu bibazo umuntu arashima. Ariko Abayisraheli baje kukwigisha iki kintu. Mose n'ubwoko bw'Imana barakwigisha ngo ntabwo dushima duhimbaza Imana kuko ibintu bimeze neza. Duhimbaza Imana duyishimira aho tuvuye, duhimbaza Imana dukurikije aho duturuka, duhimbaza Imana tuzirikana ibyo irangije gukora. Haleluya, Yesu aguha umugisha. Mwene data, aho uturutse, ibyo imaze gukora, ibyo ikweretse, igitangaza ikoze, mbabarira wowe nanjye, twige kujya duhagarara dushime ibyo. Imana iguha umugisha. Mbonye neza ko nitegereje ukuntu hari igihe turaramira ibintu binini cyane. Kuko rero ikintu kinini kitari cyaba ku ikintu kabisa, cy'ikintu kinini kitari cyaba, ugasanga ntabwo duselebra, ugasanga ntitwishima, ugasanga ntabwo tuzi guhagarara ngo dutange ituro ry'ishimwe, ugasanga ntabwo tuzi ijambo Ebeneza. Samweli yatubwiye ijambo ryitwa Ebeneza ati kugeza uyu munsi, aho tugereye aha imbere naho Uwiteka, ariko ahangaha imisipa, ahangaha imisipa, aho tugeze Uwiteka yaratuzahuye. Nshuti y'Imana, mwene data mukundwa, ndagusaba ngo ubyige. Birashoboka ko mu maraso yawe bitakurimo, birashoboka ko mu kamenyero kawe utabizi, ariko baho mu kwizera. Kwizera ni ukugenda mu ijambo ry'Imana. Kwizera bivuga ngo ndakurikiza uko ijambo rinsaba,
simbikora kuko mziyumvamo ariko hari imana yavuze ngo nje nshinga ibuye ry'ubutabazi ibuye ry'urwibutso ibuye ryishimwe ibuye rivuga ngo kugeza ubu imana irakoze Yesu aguha umugisha hagarara ushimira imana ikumeza nkunda abantu iyo bavuze ati ndagushima imana nabyutse birakunda nakandagiye birakunda nafunguye umunwa ndavuga birakunda narebye birakunda amatwi yanjye ariho arumva ndagushima mwene data shima ibiriho shima ibimaze gukoreka nongere nkwibutse ikibura ntigigatume ibyiza ubyibagirwa cakarongo kuri iryo jambo ntukaba umuntu wibagirwa ibyiza bizabaye kubera ikibazo kitari cyakemuka hano Mose na Isirayeli n'Uwiteka wandikishije aya magambo bariho barakwigisha ngo shima ibimaze gukorwa reba ubugari bw'ibitangaza Imana imaze kugukorera zamura amaboko ushimira Imana ibyo imaze gukora Imana yicara hagati y'amashimwe imanuka hagati y'abayishima niyo mpamvu yajyaga ibwira Yehoshafati ati muraza kwirema inteko hanyuma noneho muririmbira Uwiteka mwibuka ikintu igihe cyose abantu bahimbaje Imana igihe cyose abantu bazamuye ijwi bashima Imana kandi gushima Imana burya ntabwo ari indirimbo iteka ni ukuvuga ngo no mu isengesho ushobora kwirata Imana no mu kuganirira umuntu ushobora guhamya ukavuga ugukomera ku Imana uri unagenda ubwira abana bawe ubwira abavandimwe ubwira ushobora kuvuga ibyiza wabonye ku Mana Mana data uhabwa icyubahiro ndagushimira n'ubu ngeze hanjye ndashima ibintu ukora ndashima ibintu ukora ndashima ibintu dukorera ndashima amasengesho ndashima ibintu uri kutwigisha ndashima bariya abantu bose bariho bandika wabohoye ndashima abantu uri kubohora mana ndashima abantu uri utera umwete wo kwihana wo kwatura wo kuvuga ibintu byabazinze byabahambiriye byababujije mwami ndabigushima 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 mwene data nicyo rero Mose na Isirayeli n'Uwiteka batwigishije barakubwiye ngo iga guhera uyu munsi kubwi ijambo ry'Imana tangira wige kujya ushima shima ibiriho shima akazi ufite shima umugore ufite shima umugabo wahawe shimira abantu ufite shimira itorero ryawe shimira igihugu cyawe shimira ibyiza biri mu gihugu cyawe shimira ibyiza bagenzi babo bagukoreye shima abo mukorana shima kugeza aho mugeze ibyo kandi ntibivuga ngo urasinzira uhunikire we kureba imbere no imbere haracyari urugendo ariko hagati aho shima shima Imana shimira Imana shimira Imana nshuti yanjye nicyo twize rero rero ngize indirimbo ati mu byitwa Imana ntayo ndabone wanye nawe ubu se koko bene data sinzi nkubaze nawe ubu koko niba warakijijwe bizima kuko niba utarakijijwe bizima niba vrema utarigeze watura ngo umenye kuri umunyabya kuko gukizwa si ukuvuga ngo Yesu ngwino oya nuko umenya ngo nari umunyabyaha nari mfite kamere y'ibyaha ibyaha byantegekaga kamere yangira ntegeka umutima wanjye urantegeka ariko uyu munsi menye ko nkeneye uwanesheje icya uko niko gukizwa niba warakijijwe bizima uyu munsi nyemerera hindura bohoka ujye ushima ibimaze gukoreka shima ibyiza ufite shima ibyiza wikurura amaso ku kibi wirebe ibitari byagenda banza ushimire ibimaze gutungana maze urebe ngo Imana iruruka kuko itura mu mashimwe haleluya itura mu mashimwe Uwiteka atura mu mashimwe mwene data ni nawe uturemera amashimwe reka mbisome Yesaya Yesaya 57 guhera kuri 19 unyumvira ukuntu Uwiteka aricaye aragutegereje nawe yishimiye kukuremera ishimwe haleluya umumpera amashyaho wicaye umumpera amashyaho wicaye cyangwa se basovuge amen cyangwa se uvuge ngo haleluya ari kugira ikintu ukora kuko niwe ukuremera ishimwe ari azikurema amashimwe Uwiteka ndabizi uzikurema amashimwe uzikuremera abantu amashimwe nige ureme ishimwe ubwo ni Yesaya 57:19 nige ureme ishimwe ry'iminwa ngo amahoro amahoro abe kuri kure no kuwo hafi nanjye nzamukiza uranyumvira ishimwe yarije riherekezwa n'amahoro hanyuma ngo nzamukiza Yesu ashimwe cyane niko Uwiteka avuga ariko abanyabyaha wumva badashima bameze nk'inyanja izikuka uko itabasha gucayuka amazi yayazikura isayo n'imivumba nta mahoro y'abanyabyaha
niko Uwiteka avuga ariko wewe wizeye wowe uzi imana nanjye imana ituremera ishimwe murabizi mugiye muri Zaburi mwabona hano henshi avuga turirimbira Uwiteka dushimi Uwiteka tumushimire mu iteraniro tumuhimbaze yakoze ibikomeye tuzamura amaboko yacu duhimbaze Uwiteka akora imirimo itangaje yakoze ibi mwibuke muri za Zaburi harimo uburyo bwo guhimbaza rero mwene data nkiraho nakubwiraga himbaza imana kuri Egiputa uvuyemo himbaza imana rien que kwibuka ko yaguhaye agakiza reka mbabwire sinzi wowe ariko iyo utekereje ko Yesu yaguhaye agakiza kuko agakiza ni fondation y'ibindi byose wagiye ubona agakiza ni wo musingi w'ibindi byose agakiza iminsi mbanye n'abakristo mwebwe ba Omega mbonye ukuntu umuntu mubona ari umwana abantu bakangeraho ari abanara uyu munsi bakaba ari abagabo n'abagore bafite abana bene data ntabwo mushobora kwibaza ukuntu binezeza kuri mwe ntabwo mushobora kwibaza ukuntu koko abantu bakuru bareba umuntu yari umwana umuntu yari umusore mutoya utanibaza n'urushako ko rubaho utanibaza niba zanashaka ukajya kubona ukabona rakuze ukajya kubona ukabona arize ukumva ararangije icyo kiciro kikarangira ari muri Yesu ari mu rusengero agakora ututurimo agakora utungutu ukabona Imana iramwimuye iramujyanye akoze nibi hakazabaho igihe akangutse atari ko ndumva amaze kuba umukobwa ukuze ndumva ashaka gushaka mu nsengero ukabona umuhungu ati mu nsengero ndumva ashaka gushaka ukabona turiho tubisengera nshuti z'umusaraba nkabibona tubisengera nkabibona nsenga nkabibona nsenga n'abandi bene data dufatanye umurimo dusengera umuntu ngo agira atyo bene data nkabibona mwabibona nkazabona iyo nkuru yararangiye nkazabona iyo nkuru yararangiye wa muntu yarabaye umudamu ubundi yarabaye umugabo nkazababona babyaye umwana uwa mbere yaje uwa kabiri bene data reka mbabwire ariko ubwo nk'ubwo twashima duti bene data ibyo bintu biranshimisha ntabwo nshobora kubibabwira nzi neza ko namwe nuko mudafite mikro namwe mufite mikro mwaza mukabivuga biranezeza nkunda iyi imana iriho izamura umuntu nkabona imirimo agakiza gakora nkabona umuntu wari umunyeshuri ararangije abonye akazi keza hano arimutse abonye kandi keza hano arimutse ajya ubwo niko ava mu bwiza ajya mu bundi ibintu ariko burya bwiza ntabwo ari ubw'inyuma gusa bihera mu mutima kubaha imana gukiranukira imana mujye mubyibuka bene data ntabwo turabishimira ibiri hanze twirengagije iby'imbere bene data ntabwo mushobora biranezeza ndavuga mana kukorara wa mana urakora uriho urakora noneho bikampa umunezero kubona n'abandi bazaza nkabona ubusaza nkabona gusaza kw'abantu nkabona abakecuru nkabona abantu baba bihambiriye mu rusengero nkabona abantu baguma ku mana nkabona abakecuru baba bashaje bavuga bati dukorera imana kandi bene data atari uko babonye ibi ushobora kubabaza ugasanga bamwe bapfakaye abandi bafite ibibazo kubana abandi bafite ibi ariko bihambiriye ku mana agakiza kabagumishije hamwe baracyabona bene se baracyafatanya urugendo baracyagenda bene data ndishima nkabona ukuntu agakiza gatunga abantu nkabona ukuntu inzu y'Imana itunga abantu ahubwo Imana imfashe ne kurira nkabona ukuntu inzu y'Imana itunga abantu nkabona ukuntu umwami hari abantu ubarengeje agakiza ukabarenza inzu y'Imana ukabashyira bonyine baba kagatama katawanyitse karibwa n'intare ukabibona ukuntu inzu y'Imana ubwiza bw'Imana burinda abantu bukabarinda ibyaha bukabarinda gusaya bakagira abandi bareberaho ibyo bintu byose bintera gupfukama ngahimbaza iyo mu ijuru nk'abamana ukora imirimo ubwo natwe turiho turakura abana ejo bari batoya abandi nkabona bariho barakura nkabona abana mwatamikaga mwabwiraga ibi uyu munsi urababwira uti icara bakavuga bati dore ijambo ririho rimfasha muri Bibiliya ndiho ndafashwa n'iki ukatekereza uti mwami ibi bintu nkaba narinzi ko bizabaho haleluya rero nshuti z'umusaraba mvuze ibyo nshoboye kuko mfite mikoro ariko ndagira nkubwire jya ureba ibintu shima imana ibimaze gukoreka
shima imana ukuntu yakugaburiye shima imana ukuntu yaguhaye kwiga shima imana ukuntu ikwimura mu kazi shima imana kufite umuryango shima imana kugifite so na nyoko shima imana kufite bene wanyu shima imana abantu wazanye kugakiza shima imana duhimbaza imana ituremera amashimwe n'uyu munsi mbanyishimira ibintu ikora hano mbanyishimira ibintu yakoze mbanyishimira hari ibintu bifatika mvuze ibyanjye ni byinshi nabivuga twararanga ariko ndashima ndayiririmbira ndayihimbaza agakiza kampaye byose agakiza kampaye uwo ndiwe kampaye ibyo mfite kampaye abo mfite kandi ndi abantu kandi ndi umuryango memo n'umuryango wanjye rage bene data agakiza kararinda agakiza kampaye igihugu uziko kubwo gukizwa nagarutse mu Rwanda nagakiza atabaye agakiza ntabwo nari kubitekereza ntabwo twari kubyibuka ibyo bintu byose sinzi mwebwe pfukama uhimbaze uvuti ndagushima ndagushimira ebeneza kugeza ubu warakoze kandi n'imbere ndizeye Yesu ashimwe cyane twavugaga ngo himbaze imbara gushyira kuri anniversaire imbara gushyira kuri anniversaire ya mariage imbara gushyira zishyire guhimbaza imana kubwa gakiza kawe igice cya kabiri tugiye gusoma imana ikiza amazi y'imara ndasoma 23 kugera kuri 26 haravuga ngo bageze imara ntibabasha kunywa amazi y'imara kuko yaruraga nicyo cyatumye hitwa mara mara bivuga ibisharira cyangwa kurura abantu bitotombera Mose bati turanywa iki atakira uwiteka mwereka igiti akijugunya muri ayo mazi ahinduka meza arababwira ati nugira umwete kumvira uwiteka imana yawe ugakora ibitunganye mu maso yayo ukumvira amategeko yayo ukitondera ibyo yategetse byose nta ndwara nzaguteza muzonateje abanyegiputa zazindi bamaze kubona Yesu ashimwe cyane zazindi babonye kuko ari iyo witeka kugukiza indwara haleluya bagera reka ndekeraho ngaho imana yacu ihabwa icyubahiro bene data bakundwa mutekereze ngo bageze aho hantu bahageze uwiteka abahaye basanga amazi ararura muzi icyo bivuga kuvuga ngo amazi ararura ni ukuvuga ngo imbere baragiye bahura n'ikibazo dore ikintu nshaka kukubwira kuki mu rugendo igihe ugeze imbere y'ibikomeye izere kuwiteka mwahagurukanye ahari yaravuze ngo sinzagusiga sinzaguhana icyo nshaka kukubwira niki mu rugendo ntibari bazi ko abahura n'amazarura na Mose ntiyarabizi bakundwa nshuti z'umusaraba ndabinginga ngo mujye mumenya ibyo uhura nabyo ntiwarubize ibyo uzahura nabyo ntabwo ubize ibintu bikugerageza ntabwo warubize ariko Imana yo yarizi neza ko uzahura n'ibikomeye Imana yo yarizi ko uzahura n'ibikomeye iyo yarangije gutegura ifite provision cakarongo aho hantu yibiki igisubizo ibitsi igisubizo irabizi ni mwibuka ibigisha ngo nimuce inzira iziguye Imana irabizi neza ibyo uhura nabyo ni murebe iricecekera ariko izikwiza kuzana igisubizo nyumva nshuti Imana yicecekera izikuri buzana igisubizo yicecekera izi neza ku igisubizo gihari irabareka ngo ibanze irebe irabareka bagiye igiye kureba isanga baratatse baritotombye ibintu biracitse mwene data sobanukirwa imbere y'ikibazo mu rugendo kuva umaze gukizwa imbere y'ikibazo ujye wibuka ya yindi yakuvanye muri Egiputa nta kindi ujye wibuka ya yindi yakuvanye muri Egiputa uvuga utuwiteka ndakwizeye mwami Yesu wakoze ibikomeye mu buzima bwanjye ndakwizeye imbere y'iki kibazo wowe ufite igisubizo wateganije andika ahantu ndagusaba murabizi igihe n'ubundi ndi umwarimu nkunda kugira ngo mbwire abantu ngo nibandike nibasubiremo nuko bene data andika mbabarira wandike ngo uwiteka arabihorera ariko yarabizi neza uko aza kubigenza ntugasakuze imbere y'ikibazo wiraranganya wireba wibunza amaso Yesaya 54 yewe urengana we yewe uhungabana we wirangaguza wikebaguza humura uwiteka yateganije igisubizo wana ariko aragutegereje ngo arebe niba uza kongera kwibuka wa wundi wakuvanye hehe
muri Egiputa niba itarimanye umwana wayo izaburute kumuduhana n'ibindi byose uyu munsi zere ngo icyo kibazo kizakuva imbere mu izina rya nde rya Yesu kuko niho nyine tuvana ibisubizo Yesu ashimwe Uwiteka rero amwereka igisubizo na Mose ntiyaragifite murabizi hari igihe abantu bagira ngo hari abandi babafitiye ibisubizo no Isirayeli yahoraga itekereza ko Mose abizi ntibari bazi ko na Mose acungira mu izamu ryitwa Uwiteka Mose yajyaga ku Uwiteka akavuga ati bararize barasakuje Uwiteka aramubwira ati icyo naragiteganije urafata inkoni urafatana ko igiti ujugunye Imana yari yateguye igiti kizajugunywa mu mazi ashari icyo giti cyashushanyaga iki umusaraba umusaraba wa Yesu wagukemuriye ibibazo igihe cyose uzibuka umusaraba wa Yesu igihe cyose provision yose ubutunzi bwose ibyangombwa byose ibikenewe byose mu musaraba birimo jya wibuka umurimo wo ku musaraba anagama umusaraba anagama igiti ngo amazi abameza baranywa bageze munsi ndangiza ijambo ngiye kuvuga niri ngo nugira umwete wo kumvira amategeko ngutegeka ukayitondera ugakora ibyo ngusaba ukabyitondera ukagenda nkuko nkubwira mwene tati iri jambo ze kurifata kuko dushaka ko Uwiteka dukize indwara z'abanyegiputa zose tutazi ko bifatanye na condition indwara z'abanyegiputa yababwiraga ni ziri yababonye bya bintu babonye yari ariho abibutsa ati biriya bintu mwibone nakoze muri Egiputa kubera ububi bwabo kubera kubabata kubahemukira kuba igikoresho kibi ziriya ndwara mwabonye ntazo nzabateza ariko kondisiyo yari ihe nugira umwete nawe gira umwete bene data kumvira imana iteka bitujyana dans le repos de Dieu kumvira imana bitujyana mu isabato kumvira imana turaje tubibone bitujyana mu kiruhuko Nta mahoro y'umunyabyaha ni kuwiteka avuga. Nta kiruhuko cy'umunyabyaha ni kuwiteka avuga. Ariko natwe tujya tuba abanyabyaha iyo tutumviye amategeko y'Imana. Akaruhuko tukabonera mu mategeko y'Imana. Ikiruhuko cy'umutima n'amahoro tuyabonera mu mategeko y'Imana. Noneho no gukira indwara ati ndu witeka Imana igukiza indwara. Ihangana ugira umwete kumvira Imana. Wikwita tomba mwene data. Wikwita tomba ngo Imana yarakwibagiwe wivuze induru ngo Imana iri hehe wirakara ngo Imana ibizibaza wiki wivuga ngo Imana iratinze kandi wigira umuntu n'umurebaho niba hari nuwa guteje ibibaza huri icyo usabwa ni kimwe bwira Yesu ati sinzi kubabarira simfite imbaraga zibagirwa simfite imbaraga zibabari ako wowe ngwino ubabarira uyu muntu muri gi babarira bari abantu muri gi ngwino bikore mfite ubushake bikore kugira ngo ubohoke nezezwa no kubohoka kugira ngo nkore imirimo yawe nkore ubushake bwawe kugira ngo bashe gukomeza Yesu akugire neza rero twize iki tugiye kugenda urugendo rwo kwizera tugiye gutangira urugendo rwo kwizera ibintu byose imbere uraza kubona ko Uwiteka yashakaga ko paraporo y'ikintu yabakoreye nibizere paraporo y'imbaraga n'amaboko arambuye akomeye Uwiteka nibatangire kwizera kuri buri kibazo bamenye ngo Uwiteka araza kugikemura umwami Yesu Kristo aguha umugisha turi muri operasiyo bohoka bohoka kuri ibyo wumvise kizwa niba wumvise Uwiteka kubwira kudakijijwe neza izere niba wumvise umwuka wera kubwira ngo izere gyupfuka mushima Imana ibimaze gutungana uririmbira Imana uvuga uti biratunganye unezererwa Imana na yimanuke ikuremera amashimwe kurushaho kandi we kugira isoni zo guhamya mu bantu ibyo Uwiteka yakoze abayisiraeli na Mose bararirimbye indirimbo iranditse Yesu aduhane umugisha tujye gusenga Imana Sinzi ibyagufashije sinzi ibyo wumvise ariko uraza gukomeza usenge reka nange mbasengere nisengera Mwami Imana yacu mu izina rya Yesu ngushimiye ibintu bibiri tubwiye utubwiye ngo turirimbire Uwiteka uratubwiye ngo duturagare dushime Imana yakoze ibikomeye mu buzima bwacu igikomeye cyane cyambere n'agakiza waduhaye tutagakoreye tutanazi nicyo kavuga tukabona turahambutse kuva uwo munsi agakiza wakubatse w'ibintu bikomeye cyane izina ryawe rihabwa icyubahiro mwami Imana ishobora byose shoboza umuntu washaririwe umuntu wijimye umuntu watsikamiwe guhambuka mu izina ryawe ryera yige kugushima atabitewe n'uko ibintu byose biriho bigenda neza abikoreye ku ijambo ryawe ariko rivuga mwami ijambo ryawe riravuga ngo
uturemera ishimwe ukarirema kuminwa ugatanga amahoro amahoro ari abari kure n'abakwegereye uzi kurema amahoro uzi gutanga amahoro maze ukazana gakiza Yesu bibabwire bimbwire tubigenderemo ushimwe uhabwa icyubahiro Mana utubwiye kwa amazi mu rugendo ashobora kurura urugendo rushobora guhura n'ibintu bishaririye urugendo rwa bene data birashoboka rurimo ibishaririye ibirura ibyijimisha umutima ibituma batacyumva amatwi yarazibye amaso atakireba mu izina rya Yesu Kristo meza atya abohoke amenye neza ngo hari igiti wa provoyer hari igiti kitwa amaraso ya Yesu kitwa umusaraba wa Yesu umusaraba w'isoni Yesu yawugiyeho kugira ngo tubamburweho niyizere shoboza uwize kwizera ubuzima buryohe ibiri byiza bikomeze bibe byiza ibibabaje tubiguhe kuko waravuze ngo nitwikorezo tukwikoreza amaganya yacu kuko wowe tu prends soin de nous kuko twitaho bibe bityo tukwizere udushoboze uru rugendo dutangiye intambara zarangiye twatangiye urugendo rwo kwizera icyubahiro n'ikuzo bikomeze bigaragare mu buzima bwa bene data mu izina ryawe ryera amen amen imana iduhana umugisha nshuti imana ishimwe cyane mugire umugoroba mwiza cyane mu miryango yanyu n'abavandimwe mu diskite kuri iryo jambo muhano buhamya mwikosore muhane ibitekerezo icyubahiro n'Imana gikomeze kizamuka muri mwe no mu miryango yanyu amen amen